imana aza tuyobore none kwa gatatu w'icyumweru cya gatandatu cya pasika tariki 12 gicurasi 2021 isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa 17 umurongo wa 15 n'umurongo wa 22 kugeza ku 34 umutwa wa 18 umurongo wa mbere abari baherekeje Pawulo barakomeza bamugeza Atene hanyuma bahindukirana ubutumwa bugenewe Silasi na Timote babategeka ko babumugezaho bidatinze Pawulo rero tumwe no gusobanura ibyingisho ze ahagarara rwagati mu rukiko araterura ati yemwe bantu ba Atene ndabona ko mushishikariye iyobokamana ku buryo bukataje koko rero ubwo nagendagendaga mu mihanda y'umujyi wanyu nagiye mbona amashusho y'imana zanyu ndetse nagukora n'urutambiro rwanditsweho ngo urw'imana itaramenyekana none rero iyo mana musenga mutayizi niyo nje kubamenyesha imana yaremye isi n'ibirimo byose iyo mugenga w'ijuru n'isi ntitura mu ngoro zubatswe n'ibiganza by'abantu ntikorerwa n'ibiganza by'abantu nk'aho hari ikikennye ahubwo niyo iha bose ubugingo ikabaha umwuka n'ibindi bakeneye byose yaremye amoko yose y'abantu ikurije ku muntu umwe yatuza mu bwisanzure bwose bw'isi yayashyiriyeho ibihe uko bisimburana ibakebera imbibi z'aho bagombaga gutura ibyo Imana yabigiriye kugira ngo wenda ari bayishakashaka babashe kuyishyikira kuko mu by'ukuri itari kure ya buri muntu muri twe niyo dukesha ubugingo ubw'inyagambure no kubaho uko ariko kose nk'uko bamwe mu basizi banyu bigeze kubivuga bati koko turi inkomoko yayo ubwo rero dukomoka ku Mana ntitugomba gutekereza ko kamere y'Imana imeze nka bya bishushanyo bibajwe muri zahabu muri feza cyangwa mu ibuye bikomoka ku bukorikori n'ubugenge by'abantu Imana rero yirengaje ibyo bihe by'ubujiji none irahamagara abantu bose iyo bava bakagera ngo bisubireho kuko ashyizeho umunsi igomba gucira isi urubanza rutabera ikoresheje umuntu yabigeneye nk'uko yahaye bose icyemezo umunsi imuzura mu bapfuye Pawulo ngo avuge iby'izuka ry'abapfuye bamwe muri bo bamuha urw'amenyo abandi baramubwira bati kuri iyo ngingo tuzakumva ikindi gihe nuko Pawulo abavamo atyo nyamara bamwe bifatanya nabo baremera muri bo hakaba Dionisio umujyanama mu rukiko n'umugore witwa Damari n'abandi nyuma y'ibyo Pawulo ava Atene ajya i Korinti iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ijana na 148 Nyagasani ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe Nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Yohani mutwa 16 murongo 12 kugeza kwa 15 muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se abwira abigishwa be ati ndacyafite byinshi nababwira ariko ntimwashobora kubyakira ariko roho nyirukuri uwo naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga yitumirije ahubwo azavuga ibyo yumvise byose kandi akazabahanurira n'ibizaza azambesha ikuzo kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha ibyo data atunze byose ni ibyanjye nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha iyo ni ivanjili ntagatifu roho w'imana ngwino utuyobore mu kuri kose bakristo bavandimwe nimugere roho mutagatifu n'ingabireze zose muri aya masomo turazirikana kuri roho mutagatifu umuyobozi mu isengesho ryo kumutabaza tuti roho w'imana ngwino utuyobore mu kuri kose amen iyo ubona roho mutagatifu umenya imana nka Pawulo ukayimenyesha abandi abagereki aho itaramenyekana uti nje kubamenyesha imana itaramenyekana muvandimwe uretse roho w'imana akakuyobora yaguhanurira byinshi ukava mu kinyoma mu ngeso mbi zikwandavuza ugahishura amabanga y'ibinyoma yo kwa sekibi ya mabanga uhora ugenda uhishahisha kandi akuzana za kabutindi ejo nejo bundi ya mabanga y'umwijima akakwica ndamutse nemeye nkaburwa na roho mutagatifu narushaho gusenga neza nkanabikunda nkabitoza n'abandi nkabaho mu kuri impuzi imvugo n'ingiro ubuzima bwanjye bwose nkabaho mu kuri nkavuga ukuri ngakoresha ukuri nkagendera mu kuri ngira nti nje kubamenyesha imana itaramenyekana ubwo Pawulo arageze mu Bugereki mu mujyi wa Atene atangazwa n'ukuntu yajya abona amashusho y'imana z'abagereki ndetse azakora buko n'urundi rutambiro rwari rwanditsweho urw'imana itazwi Pawulo ati rero y'imana musenga mutayizi niyo nje kubamenyesha amen urakoze Pawulo kudusanga aho Atene mu Bugereki kuri Areopage ahantu abahanga n'abarimu n'abanyeshuri bicaraga bakajya impaka ku bijyanye n'ubwenge discussion intellectuelle bakungurana ubwenge ibitekerezo kuri filozofiya
filosofia ni ijambo ry'ikigereki philos sophia, amour de la sagesse, gukunda ubuhanga. Ba sophia turabasuhuje, imana ibahe imigisha n'amahoro. Sophia bivuga umuhanga, umunyabwenge, inararibonye. Abahanga rero bemeza ko mu Bugereki ariho hari icyicaro cya filosofia, ubuhanga, ibitekerezo, ubwenge. Abagereki rero muri iki gihe cya Paulo bibandaga ku buhanga bwabo, bakoka ku bigirwamana, naho imana y'ukuri ntibayikoze. None Paulo aje kwibamenyesha ba Kristo, banyamashuri. Nta byago nko kuba warize ukaminuza pe, ariko utikoze iby'Imana. Icyo gihe wibwira ko ubwo bwenge ari umwihariko wawe, ari wowe wabyigejeho, ari wowe ubwiha, nyamara hari Imana itazwi muri wowe yahuguhaye. Imana wahishe iri kwifuza kukwiyereka no kukuyobora ngo umenye ubwenge nyakuri, uyoborwe na Roho wayo. Mu ivanjili y'uyu munsi, Yohana aragaruka kuri rya zina Roho nyirukuri. Ubuhanga nyakuri, filosofia y'ukuri, ni ugukunda no gushakisha ukuri. Amour de la sagesse, amour de la vérité. Nkuko tubisanga mu gitabo cya Yobu, umutwe wa 28, umurongo wa 28. Uwitwa umunyabwenge wese, impuguke, umunyeshuri, umwarimu, ushaka Imana wese, umukristu wese, yakagombye gufata uyu mutwe n'uyu murongo mu mutwe. Haragira hati, gutinya Nyagasani nibwo buhanga, kandi kuzibukira icyaha nibwo bwenge. Amen. Iyo wohotse ku bigirwamana bigutwara ubwenge, ukaba waba n'igicucu yewe, ugahinduka injiji, kandi ngo warize da, ayinya. Muvandimwe, uziki niba utazi Imana, uziki niba warateye Imana umugongo. Bavandimwe, ntako bisa nko kubona umukungu agafata igihe agasenga akajya ku isoko yabimuhaye. Ntako bisa nko kubona umuyobozi wa politiki uyobora abaturage ariko akishingikiriza Imana, akumva yabahatunzwe n'ijambo ry'Imana. Ntako bisa nko kwiga ukiga Imana, ukayimenyaho, ukayimenyesha abandi. Ngubu ubwenge, naho ureke undi w'umugereki n'ibyigwamana bye. Muri ivanjili turi kumva, hari amazina abiri Yesu yagiye akoresha arangira intumwa ze akamaro ka Roho Mutagatifu, uzagumana nabo igihe azaba atakiri kumwe nabo. Irya mbere ni Parakletos, kumvise ejo hashize. Parakle, avoka, defenseur, ni umuvugizi cyangwa umurengezi. Usibye Parakletos, hari na pedagogue. Pedagoge biva ku Kigereki paid, bisobanura umwana, naho agogos kuyobora. Seconduire l'enfant, kurera cyangwa kuyobora umwana. Roho Mutagatifu rero ni umupedagoge, umwarimu, umwigisha, umuyobozi wacu mu nzira igana Imana, mu nzira ishakisha ukuri, la philosophie. Mu nzira tunyuramo dushaka ubuhanga nyakuri y'Imana itazwi, aribyo Yesu yavuze mu ivanjili ati, Roho nyirukuri naza azabayobora mu kuri kose, akazabahanura n'ibizaza. Amen. Roho w'Imana uzutuyobore, urugendo ni rurerure. Abasaza baragukeneye, abana baragukeneye, urubyiruko ruragukeneye, abanyabyaha turagukeneye, abanyabwenge baragukeneye, abaganga baragukeneye, abarimu, abayobozi baragukeneye. Roho w'Imana uzutuyobore, urugendo ni rurerure. Amen. Abanyarwanda bati, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, kandi nta mwana ucuka ku babyeyi. Buri gihe cyose tugomba kwemera ko turi abana imbere y'Imana, kandi ko dukeneye kuyoborwa, dukeneye kwigishwa, tukamenya kurushaho iyo Mana itazwi muri Atene. Atene irashushanya groupe, inzu cyangwa imibiri yacu, harimo inguni zimwe na zimwe Imana yibagiranye, aho Imana idakandagira, aho dutuye Imana itaramenyekanamo. Ese mu Kristo nta buzima ubamo, vi en cachette, Roho w'Imana atageramo? Wamuhishe? Ibaze, nanjye nibaze. Umunsi umwe urugo rw'abakristu rwari rubanye neza, ariko umugabo akanyuzamo agacinya mu mugore we, ariko agakora ibishoboka byose ngo ntazigera arabukwa ko hari andi mafamiye umugabo ajya gutembereramo. Nuko umugabo yaba agiye kwitaba nka telefone, azi ko ari umugore wundi umurembuje, agasohoka akamera nk'ubuzerezo, yabo no kuburira nijoro agasohoka akajya hanze kwitaba telefone. Ibyo ariko umugore aza kubimenyera arabyakira, ariko akomeza kwibaza impamvu umugabo we ahora ahisha telefone ngo umugore atayirebamo. Umunsi umwe rero umugabo yagombaga kujya ku kazi, ariko akagera ahandi aza kubanza kunyura kuri randevu n'undi mugore. Ubwo arasohoka agiye kwitaba telefone mu rwihisho nk'uko yari abimenyereye. Naho umugore n'umutima mwiza abonye ko umugabo yatinze kandi ko agiye gukererwa akazi, ahita atangira kumutegurira imyenda no kumutekera igikapu. Aza gusanga muri cya gikapu yari ari gutegura harimo udukingirizo. Umugore adukuramo aratubika, nuko umugabo aje ahita aterura ka gakapu asanzwe yitwaza yihuta nk'umuntu wakererewe akazi, ariko aza kubanza kunyura hahandi yari yararizwe n'undi mugore.
amugeze iruhande arebye mu gakapu asanga ko adukoresha tutarimo abwira uwo mugore w'indaya ati ihangane gato nta icyangombwa ntegereza ndagaruka vuba nuko asubiriye we yihuta umugore amubaza impamvu agarutse umugabo ati na nibagiye ibyangombwa kandi rono rimeze nabi abanyamutekano bakaniye nuko wa mugabo ageze aho yabikaga muri stock asanga nago nta duhari nuko umugore aramubwira ati sheri ibyangombwa byawe ngibi nabitoye mubyeyi ari wowe batoreye ibyangombwa uhabigenza ute watanga ubutore wabyakira wakora iki muri aka kanya uri uyu mugabo utorewe ibi byangombwa ibaze nange nibaze wa mugabo n'isoni nyinshi zamubumbye pe ako kanya ahita fukama abwiza umugore we ukuri kose kuri ibyo byangombwa nuko amusaba imbabazi ko atazasubira mu kumuca inyuma sheri byangombwa byawe ngibi nabitoye wa mugore w'indaya na nubara cyategereje ko wawe ndahindukira na byangombwa ye baba we bakristo bavandimwe hari abakristo benshi baho mu kinyoma bakaryama mu kinyoma bakabyuka mu kinyoma bakarara mu kinyoma bagakurira mu kinyoma bakabaho mu kinyoma ukaba ufite aho imana itageri wawe ukaba ufite amabanga ya sekibi utahishuriro mu bana rezo ikaba yaburahuba iyo ugiye mu mafuti utakaza rezo ugatakaza imana ugatakaza communication hamwe n'uwo mu bana bikarangira wishoye mu ngeso mbi ubukozi bw'ibibi roho w'imana ukamubura ese muvandimwe wasanga nawe ibyangombwa byawe bikiri udukingirizo umuvumo wava mu rugo mbere ya byose ugapakira udukingirizo umuvumo mu dukapu twawe ukagira ubuzima ankashete la vie noire ubuzima bw'umwijima mu Kristo reka roho w'Imana kuyobore ni gutazayoba hishura ibyangombwa byose byo kwa sekibi bishobora kuzakuboza umutima bikaboza urugo rwawe ukabura Imana urugo rwawe rukabura mu Imana iwawe hagahinduka Atene hagahinduka mu Bugereki hagahinduka indiri ibigirwa mana erege cyangombwa ni ikintu cyose utasiga wasanga ari ikigirwa mana cya kintu kigutwara uruhu n'uruhande kikakwibagiza Imana ukiyerekana inyuma neza ariko imbere hari ibyumba bikirimo girigiri mu Kristo muvandimwe baho mu rumuri roho w'Imana ngo inutuyobore buri munsi mu kuri kose amen Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu